Shalom shalom, uretse kuzamura mbanze mpanurira ubuzima bwawe, ni Prophet Emma ugusuhuza, ukwifuriza amahoro y'Imana. Ijambo ry'Imana mu gitabo cy'Abami ba Mbere, ibice byaho ni 5, umurongo wa 18, haranditse ngo: "Ariko noneho Uwiteka Imana yanjye impaye ihumure impande zose, nta mubisha nta n'ibyago bikiriho." Imana y'amahoro ishimwe cyane. Imana y'amahoro intumye kukubwira ngo iguhaye ihumure mu izina rya Yesu. Ndagira ngo mvugane nawe, hari ihumure Imana izanye mu buzima bwawe, hari ihumure Imana izanye ku buzima bwawe uyu mugoroba, aya masaha ucyumva rino jambo. Imana izanye ihumure ku buzima bwawe, Imana izanye ihumure mu rugo rwawe, Imana izanye ihumure mu bana bawe, Imana izanye ihumure mu kazi kawe, Imana izanye ihumure mu izina rya Yesu. Imana izanye ihumure, Imana imanuwe no kukurengera, Imana imanuwe no kugutabara, Imana imanuwe no kukurwanirira. Ijambo riravuze ngo: "Ariko noneho Uwiteka Imana yanjye impaye ihumure impande zose, nta mubisha nta n'ibyago bikiriho," kuko Imana itanze ihumure. Ndagira ngo mvugane nawe, hari ibyago byari bimaze igihe biza ku buzima bwawe, hari ababisha bari bamaze igihe bari ku buzima bwawe, hari inama zari zimaze iminsi ziterana, ziteranyijwe no kukurwanya, ziteranyijwe no kukugambanira, bateranyijwe no kukugirira nabi, ariko nonaha Imana itanze ihumure, Imana itanze ihumure. Akira ihumure mama. Manuka muri comment wandikemo uti: "Nakiriye ihumure." Manuka muri comment wandikemo uti: "Nakiriye ihumure." Nonaha vuga ngo: "Nakiriye ihumure mu izina rya Yesu." Imana izanye ihumure mu buzima bwawe, Imana izanye ihumure mu rugo rwawe. Umva nkubwire, ibyago birarangiye. Hari Imana imanuwe no gukura ibyago mu rugo rwawe, Imana imanuwe no gukura ibyago ku buzima bwawe, Imana imanuwe no gukura ibyago mu matungo yawe. Wajyaga worora bigapfa, wahinga bikarumba, ariko Imana ivanyeho ibyago. Mu muryango w'iwanyu abantu bajyaga bapfa mu buryo butunguranye, bagapfa bakenyutse, ugahora wumva inkuru mbi mu matwi yawe. Imana iravuze ngo iguhaye ihumure mu buzima bwawe, ntabwo urongera kumva inkuru mbi uyu mwaka wose. Imana iguhaye ihumure uyu mwaka wose, Imana irakurengeye uyu mwaka wose, Imana ikubambiye amahema. Akira ihumure mu izina rya Yesu. Haleluya! Imana itanze ihumure. Hari ihumure Imana iguhaye, hari ihumure Imana iguhaye mu kazi. Wajyaga wicara mu kazi uvuga ngo: "Noneho baranyirukana ndagi." Oya, Imana iguhaye ihumure, icara utuze ukora ako kazi, niyo yakaguhaye, izakubambira amahema kuko ari Imana ishobora byose. Wajyaga uba mu rugo rwawe wicara uvuga ngo: "Noneho rurasenyuka." Oya, icara utuze, Imana iguhaye ihumure. Umva nkubwire, humura humura, ubwo burwayi wari urwaye hari.